twubake umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJEPRO. Buri mwaka MIJEPRO itegura kino gikorwa cy'ubukangurambaga ku muryango. Uyu mwaka rero twashatse kwibanda cyane nk'ibyo mwari mumaze kuvuga ku burere buboneye mu muryango, dusanga aricyo gisubizo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'ishuzwa ry'abantu. Ubukangurambaga buzatangira ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 11, buzatangirira mu karere ka Gatsibo, ubwo no gutangira ku rwego rw'igihugu, tuburangirize mu karere ka Ngororero ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12. Ubwo nkuko nari mbivuze ni ku rwego rw'igihugu, ariko n'ubukangurambaga buzabera mu gihugu cyose nkuko dusanzwe tubikora, kandi bugire no hasi ku rwego rw'umudugudu. Ubukangurambaga icyo tuzibandaho cyane nkuko nari mbaze kubivuga biri no mu nsanganyamatsiko ni uruhare rw'ababyeyi cyane cyane, kubera ko ibyo byose bibazo tuba tuvuga usanga aho bihera ni muri wa muryango. Iyo tuvuze ngo uburere buboneye mu muryango, tushaka kureba cyane uruhare rw'ababyeyi. Ese ababyeyi bafite uruhare kugira ngo abana bacu tubatoze indangagaciro zacu nyarwanda, kugira ngo tubahe uburere koko tuboneye, tubahe aho bakurira koko baboneramo amahirwe yo kuzakura neza, bagakura bafite ubuzima bwiza, bagakura bafite ibintu byose bibafasha, byaba mu ishuri, byaba no kubana n'abantu. Ibyo byose bibera mu muryango, kandi uruhare rwa mbere ni urw'ababyeyi. Ariko hari n'uruhare rwa community. Ese community ifite uruhe ruhare mu kuha ubwo burere abana bacu? Kubera ko hari uruhare rw'umubyeyi, ariko hari n'uruhare rw'umuturanyi. Umwana twongere tumushyire mu muryango mugari, ntitwumve ngo ni umuryango gusa papa na mama, ariko n'abaturanyi, n'aho akurira, n'aho akinira, n'aho yiga, bumve ko bafite uruhare mu kurera uwo mwana. Imbere tuzagenda tubikora muri gahunda zitandukanye zizagenda zikorwa ku rwego rw'umudugudu, ariko none turebe no kuri wa mwana. Ese we turamusaba iki? Niba dufite ababyeyi bafite uruhare rwabo, ariko n'abana bafite icyo tubasaba. Abana yego turabaha ubwo burere bwiza, ariko nabo bafite inshingano zo kubaha ababyeyi babo, zo gufasha ababyeyi babo. Nk'ubu ngubu bari mu biruhuko, ese barakora iki? Ese bariyubaka gute? Kubera ko ntabwo ari ababyeyi gusa, n'umwana agomba kugira urwo ruhare. Nabyo rero tuzagira bimwe mu bikorwa bizajya bireba kuri abo bana n'uruhare rwabo mu kubaka umuryango muri rusange. Mu Kinyarwanda iyo umwana bavuze ko yarezwe, icyambere bafite ikinyabupfura. Ikinyabupfura rero kigaragarira ku myitwarire y'umwana, uko yambaye, uko asubiza abantu, uko ndetse no kugera kuko afungura n'uko anywa, afata ibyo ibifunguro, bigaragaza uburere bw'umwana. Bigafata n'uko umwana agenda mu nzira, imyitwarire y'umuntu atambuka, ubona ko umuntu aratambuka ukabona ko yarezwe. Umuntu yaganira n'abandi ukamenya ko yarezwe. Mwakwicarana no mu modoka ukamenya ko wicaranye n'umuntu warezwe. Mwahurira mu nzira mubisikanye ukumva ko afite uburere. Icyo rero kirabuze muri iki gihugu cyane, ntabwo ababyeyi ari benshi bafite uburere nk'ubwo igihugu gikwiriye.
akenshi bikunda kugaragara ko mu bijyanye n'uburere bw'umwana, ku bijyanye no kumwitaho, kumugaburira, ku bijyanye no kumukoresha imyitozo n'ibindi, akenshi bikunda guharirwa abagore. Ariko mu by'ukuri hari ikibazo gikomeye abagabo batabigizemo uruhare, kuko uko iterambere rigenda riza usanga akenshi byakorwa kubera ko abagabo nibo bajya gushakisha ibibeshaho umuryango. Ariko kuri iki gihe ari umugabo ari umugore, buri wese ari mu bikorwa byinjiriza umuryango umutungo. Byaba bigoye rero kugira ngo umugabo amurekere izo nshingano zindi zijyanye n'uburere bw'abana no kwita ku mwana. Ntabwo umugore yabishobora wenyine, ajya gukorera amafaranga, atangira akazi saa moya, arangiza akazi saa 12, narangiza agaruke aze gukora za nshingano zo kwita ku burere bw'umwana wenyine. Icyo gihe byamugora. Koko mu by'ukuri umugore n'umugabo nibo bagize urugo. Ubundi mu Kinyarwanda bavuga ngo umuryango ugizwe n'umugore, umugabo n'abana. Noneho icyo kibazo mbaje uko twarera abana. Icyambere burya umugore niwe ugira uruhare runini rwo kwiyegereza abana, yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa. Kuko twebwe igihe kinini abadamu nitwe tuba turi mu rugo, yaba dutetse nka nimugoroba tukicara muri salo tukaganiriza abana. Icyo gihe umugabo ntawe uhari, hari igihe abatarava ku kazi, ariko nawe nk'iyaje arabisangirira akajya nko mu kiganiro twari turimo. Mu by'ukuri nk'abana b'abakobwa ushobora kubashishikariza kugira ngo batajya mu busambanyi, ukababwira ibibi byabwo kugira ngo bazagire imikurire myiza, ukababuza kugira ngo bararikire ikintu udafite, ukababwira uko akazi kawe kameze n'uko ukora, ukababwira uti nzabakorera igishoboka cyose mu bukene bwanjye, mumenye ko ndi umukene, ntimuzararikire icya mugenzi wawe. Nicyo cya mbere ugomba kubwira abana b'abakobwa. Ab'abahungu nabo ukabegera ukababwira uti bana banjye mujye mugera ikirenge mu cyaso, mukore, kandi akazi kose kari akazi. Abana b'abahungu bagera ikirenge mu cyase, bajye bakora nk'uko ababyeyi babo bakora, kandi bumvira inama z'ababyeyi. Mu biganiro bya nimugoroba muri salo niho ababyeyi bahurira n'abana, bakababwira ibibi n'ingaruka bagomba guhura nazo mu mikurire yabo, yaba ku ishuri, yaba mu kiganiro mu nzira bataha, cyangwa n'aho baba bari. Iyo ababyeyi bumvikanye mu rugo, umwana wabonye ijambo, abonye agaciro mu rugo, kuko burya ababyeyi batongana, umwana iyo abibonye nawe abona ko atari byiza, nubwo wenda atabikubwira we mubyeyi we, ariko uburyo umwana abibonamo indi sura mbi, kuko nta burere afata abona ababyeyi batameranye neza. Umwana agomba kubaha umubyeyi, kuko kera twaravutse natwe, kuko twabayeho babyutse tubaha ababyeyi bacu, ababyeyi bakadutuma tukabubahiriza, tukabatumikira, abana bakatugaburira, bakadutuma ariko bakanatugaburira. Muri icyo gihe twari dufite agaciro rwose. Ndakubwiye ko ababyeyi bacu iyo babana neza, bakaba babanye neza n'abana mu rugo, nta kibazo bahura nacyo. Uruhare rw'ababyeyi ni ruto cyane, kandi uburere bwose akenshi buturuka mu rugo. Igihe umubyeyi atitaye ku mwana ngo amukurikirane, mwarimu uko yakora kose, hari icyo umwana yiyongera yego, ariko uburere buturuka mu rugo, uruhare rw'ababyeyi rurakenewe cyane. Kuri iki gihe rero akenshi ababyeyi ntibaboneka pe, ntibaboneka. Ni nayo mpamvu tugenda tuvuga ngo edikasiyo iri kugenda iba nabi, abajene bamwe bari kujya mu biyobyabwenge, mbega ukabona mu bajene hari ikibazo. Ndi kubona ababyeyi baradohotse pe, ababyeyi twarababuze, kandi kugira ngo tugere ku musaruro nyawo nuko dufatanya n'ababyeyi. Rero nasaba ababyeyi ngo bagerageze gushaka ubuzima ku gutunga umwana, ariko bagerageze no kumuha uburere, kuko nabwo burakenewe. Kuvuga ngo umwana ngo nzamuha ibyo akeneye byose ariko ntakubone, ntabwo ari byo. Burya umwana hari byinshi akwigiraho iyo akubona face à face, iyo akubona muri kumwe, iyo abona uko mama yitwara biramufasha, iyo abona uko papa yitwara biramufasha.
rero ababyeyi nibakurikirana uburere bw'abana bareke guterera iyo ngo bavuge ngo umwana twamushyize mu ishuri birahagije. Oya, rero uruhare rw'umubyeyi ni rwo rwa mbere kugira ngo umwana abashe gukura neza. Ababyeyi barereye igihugu bagomba kumenya ko abakozi atari ababyeyi. Ntabwo umukozi yasimbura umubyeyi. Cya mbere cyo nuko umukozi nta burere buhagije yaha umwana. Benshi ntabwo baba bafite. Ubwo nsubire kuri rya jambo twavuganye ko umuntu atanga icyo afite. Niba umukozi nta burere afite ntacyo umwana wawe azakurana. Bikaba ari nayo mpamvu iki gihugu cyacu gifite ibibazo by'uko abana bacu benshi bariho bakura muri iki gihe bariho bagenda batwarwa n'abantu tutazi. Baragenda batwarwa n'abantu babagurishije, babagura cyangwa bababeshyeshya ibintu bidashoboka kuko badafite uburere. Ruhande rwanjye numva ko abana bakagombye kuba bubaha ababyeyi, bakagerageza kumva inama z'ababyeyi, cyane cyane bakagendera no ku muco nyarwanda nyine kuko utegeka abana nyine kuba bashobora kwitwara neza. Abana bakagerageza kwirinda ababashuka, kugerageza kuba bari mu rugo amasaha menshi cyangwa se bakagerageza gushaka ukuntu bakwitabira akazi, bityo ako kazi bitabire cyangwa se uwo mwanya bafashe bari gushaka ibyo bakora bitandukanye bishobora kubafasha kubarinda ibishuko no kubarinda ingeso mbi no kubarinda kujya mu bintu by'ibiyobyabwenge n'ubundi bushukanyi butandukanye bushobora kuboreka cyangwa se bukabateza ibibazo. Aba bana inama ngiye nagira inama yo kutashukana n'abatari ababyeyi babo, kuko umubyeyi yakubujije ikintu ukagikora, icyo kintu kiba kirimo ingaruka ikomeye kandi ugomba kucyitwaririkamo. Niyo waba ugiye kugikora ugomba kukireka kuko ababyeyi hari ibyo baba babanje kukubwira, kandi ababyeyi nibo bakurusha ubwenge bwo kumenya aho isi iva ikagera n'ibishuko byayo byose. Icyo dusaba abafatanyabikorwa cyane cyane inzego z'ibanze kirakomeye, kubera ko nk'uko nabivuze ubukangurambaga turashaka ko bigera mu gihugu cyose kandi bukagenda bukagera ku rwego rw'umudugudu. Tugomba rero gufatanya twese twaba ku rwego rw'igihugu, ariko cyane cyane inzego z'ibanze zigomba kubigiramo uruhare rukomeye, bagomba kubigira ibyabo. Turabasaba rero kugira ngo iyi nsanganyamatsiko koko bayumve mu byo bakora byose muri kuriya kwezi, babyiteho cyane. Nk'ubu ngubu twashyizeho nk'uko mubizi umugoroba w'ababyeyi. Umugoroba w'ababyeyi ni umuyoboro aho abantu bahurira kugira ngo baganire cyane cyane kuri ibyo bibazo, ariko barebe n'ukuntu biyubaka. Turasaba rero abayobozi b'ibanze ku rwego rw'imidugudu ko muri uriya kwezi hose mu gihugu hakorwa umugoroba w'ababyeyi. Bisanzwe bikorwa ariko tugashyiramo ingufu muri uwo mugoroba w'ababyeyi tukaganira kuri izo nsanganyamatsiko. Ese ni ibihe bibazo dufite mu muryango? Ese biraterwa n'iki? Iyo tuvuze ngo ihohoterwa rishingiye ku gitsina, iyo tuvuze ngo abana bagiye kuba inzererezi, ese ngo abana bagiye gucuruzwa, ni iki kibitera? Byose rero usanga byose biba ari uko habaye ibibazo mu miryango. Turagira rero ngo bajye bahuza ababyeyi babafashe kuganira kuri icyo kibazo. Ese ni iki bakora? Ni ubuhe burere? Ni n'uruhe ruhare cyane cyane ndabishyira ku babyeyi? Ni uruhe ruhare? Ni ubuhe mwanya tugomba kugenera abana bacu? Tugomba kubagabaniriza gute kugira ngo nabo bumve koko bafite uwo mwanya mu muryango, bakunzwe, ariko nabo tubasabe nabo kubigiramo uruhare. Twubaka umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJEPRO.